Tugiye kwiga isomo rimeze gutya. Mwarambwiye ngo icyongereza cyarabananiye. Uyu munsi tugiye kwigisha imibare. Nimutayifata, Ugize ngo uyu munsi pe turabonana. Gatatu, habitewe n'isoko bakwiye uracyumva? Yewe, gatatu iyo sha watawe urumogi rwarabatwaye. Dore ko kimeze neza nyogosho wowe wa niko bahora bambwira. Bite? Edi, wiriwe? Umeze neza? Wahageze se? Narinje muri ka kazi. Watinze, wakurikira amasaha amasaha agenda. Tugende, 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 nta kibazo. Njyewe se kumva nicyo? Reka manze murebe, reka manze murebe, narebe ndaje. Ni gatandatu, mwabibonye, murabyumva neza cyane. Niba mukoze imibare akurikira icyongereza, nimukimenya akurikira igiswahili. Ubu ibintu bigiye kugenda sasa rero ibyo byanditse. Uno munsi dufite ikibazo. Bampaye ikirego yuko uyu mwarimu abigisha nabi, nibyo? Muduhinduye rwose, nawe ufite n'undi mwarimu muduhereza mumukureho. Yego, nibyo, nibyo, nibyo. Ntibaduhinze, ntabwo. Ukuntu ibintu bimeze rero, bafite undi mwarimu mushyashya, sibyo? Noneho uyu nguyu turamwirukanye, ubwo yagiye, sibyo? Kuko nabibabwiye, bafite umwarimu mushyashya. Uyu nguyu niwe mwarimu mushyashya ugiye kuzaza kwigisha icyongereza se na none. Noneho rero ukuntu ibintu bimeze, ni kubasiga bibwire, ababwire n'aho yaturutse n'amazina, anabasuhuze. Muraza kumva uko bimeze nimugoroba, sibyo? Sawa. Nta mashyi we. Nanjye nzanangaza. Ukuntu yifashe, yifashe nk'agakombe k'abana. Are you playing? Wagira ngo ntabwo banekamo ibyo ari byo mwana bagira. Wabibonye? Utwajya ni igisembesembe cy'intama mvuro. Ako mwana, uzi ko wajyaga avuye kwiga mu mahanga none aha? Yewe, dore kubona ameza uriya kwiga akagira ngo sinzi. Wagira ngo bana muri M23. Njyane kuri ntatangaza nk'iyo bazuhaniye we. Wagira ngo nta n'uko azi kuvuga. Wumva afite itama ryawe ni igisate cya mukomane. Ubu njye numiwe, mwakoze kwigaragaza. Ubundi shefu wanyu ni nde? Yicaga hano. Sata, sata, aho basekuzi n'imbwa mbesiri kwa kiwere, ariko rero Imana igira. Ubu ntabwo wakemera kuba shefu w'ishuri, ntabwo wamuha. Ahubwo se nta kuntu yaba uriya? Abashefu. Babebe. Nsanira ko karabo nkashyire mu nyana, ngendesha amano, unize agapantaro akubita kwiriya Santiago. Uyu munsi ubwo nta mikino ntareba. Keep quiet. Ndabisifiye kwa samfunino ikipe tumuha amahoro. Igira hino, igira hino rata mukobwa. Ariko uriya mwarimu ntabwo yabigishe gusura ikibaho. Ntabigishe ngeze hehe? Reka ntabwo ari ikibazo. Dore uretse dore bakiga gutya. Are you playing? Mbega umwarimu wajya ni igitangaza. Sha, nta munyu nta mukwa hose haranuka, ntaho batuvanye naho. Ashobora kuba yarobye cyakora. Mfasha mbwire. Nanjye se mu bana babigisha cyangwa nawe nakwicaye nawe nakwicaye.